Celebo Boss Studio. Yes, reka nongere ngusuze nanone aho udahema kudukurikirana no kuri Celebo TV, n'ibisanzwe Celebo Boss. Yes, kimwe cy'ikintu cy'abastari rero muza abastari babiri tukagereranya tukareba ese uyu afite imyaka ingahe, ese uyu afite uburebure bungana gutya, ese uyu ni profession mu biki, ese uyu kuri Instagram ye akurikiranwa bingana gute, ese uyu kuri YouTube akurikiranwa gute, ese uyu kuri Gram byaba bimeze bite cyase akurikiranwa gute, akubwira ese bon cyangwa se uyu yavuke hehe kugira ngo ubashe kugira bimwe na bimwe ubasha kumenya kuri aba bastari. Yes, so sirongeye guhuza uwo bita Vicklos n'uwo bita 69. Uyu bita 69 rero muramuzi cyane, ni umuhanzi ukunda kuba afite amabara menshi mu maso cyangwa se amakara atandukanye, barimo icyatsi kibisi, imihondo, aba arimo amabara menshi. Gusa kandi ikintu nakubwira ni uko aya mabara aba yambaye inshuro nyinshi muri iyi misatsi ye ikozemo cyangwa se muri aya makara usanga n'imyenda aba yambaye, ariko ibisa n'imodoka akunda kugendamo inshuro nyinshi usanga ariko ziba zisa. So rero uyu muhanzi 69 uyu nguyu niwe ngiye guhuza na Vicklos. Nawe hari andi mazina ushobora kumwita, murabizi yuko ibyamamare bigira amazina agiye atandukanye, ariko umunsi njye nakoresheje izina rya 69. Ewa nanone kugira ngo ubashe kuza kubyumva neza cyane, kugira ngo rero noneho nanjye mubwe, ese waba uzi yuko Vicklos kuri ubu afite imyaka 48? Uyu muhanzi rero 69 we afite imyaka 28, baracyari muto cyane, nanjye ndamuruta. Duhuye namubwiye ati peti icara hari, ariko bitewe n'uko afite umutungo utungutse cyane, ahubwo we yambwiye ati kado icara hariya, sere icara hariya, ariko gusa yanyubaha bitewe n'uko aranzi cyane inshuro nyinshi, ajya anyandikira comment akambwira ati Celebo Boss, nanjye kabisa ajya umuraho ibiganiro, abanyarwanda ubabwire wasobanura, ubabwire ati ni cya gisore cya kindi gifite amakara menshi mu maso, kiba gifite ibintu by'amadiyama by'amazahabu menshi, yabantu kijya unumwitira kabisa ubambwire uko bimeze. Naje noneho ngende nkubwira uburebure bwabo, ndazi y'ukuri kwibaza uti se Vicklos wa mugabo w'urudaro ni n'ubufite icyanwa, ese uje abantu benshi bakunda kuba bitwa ba Vicklos, abantu bafite ubwanwa bwinshi bakunda kubita ba Vicklos, ariko biba biva kuri uyu muhanzi bita Vicklos w'umunyamerika. Ndaje noneho ngende nkubwira n'ibindi kuri Vicklos. Yes, nibyo nakubwiraga rero nkubwira ni Vicklos kuri ubu afite imyaka 48, naho 69 we akagira imyaka 28. Ikindi nakubwira ni uko Vicklos uburebure bwe cyangwa se height afite metero 1.8, ni mugufi, ariko noneho uyu nguyu we bita 69 we afite metero 1.7, murumva yuko Vicklos we aramusumba, ariko uyu we aracyari muto cyane, ashobora kuzakura ntawamenya. So noneho ushobora kwibaza uti se mu buzima busanzwe ubundi abangaba bakora ibiki? Ubundi ikindi ngomba kukubwira ni uko uyu Vicklos mu buzima busanzwe ni umuraperi, ni umunyamerika w'umuraperi, ariko akaba n'umwe mu bantu batunganya record cyangwa se record zimeze neza, kuko ijwi rye riba rimeze neza cyane, ariko nawe akaba n'umuprofeshoni mu bintu byo kurikodinga, buriya ibintu byo gufata amajwi arabizi, usibye njye wananiranye n'injye muruta n'injye murenze nawe arabizi, urumva arabizi, nubwo baba barananiranye bose bigeze ba Simoni bananiye. Simoni wananiye, ariko ndabizi yuko muzemera, ngo mwemera ari uko twapfuye, ariko njye ndabizi ko mwemera nyiriho, murabizi yuko njye mfata rekodi mbabarira, wumve nk'iri ijwi, ijwi urumva rimeze rite, si umukeke mwana, ijwi ni fureshi kabisa, rimeze neza. Ikindi nanone nakubwira ni uko rero uyu nguyu 69 nawe ni umuraperi w'umunyamerika, abo bose ni abanyamerika, ewa n'urumva uko rero abanyamerika baragafashije, abanyamerika
bateye imbere. Kugira ngo none nze nkubwira kuri Instagram zabo uburyo bakurikirana, nindangiza nkubwire no kuri za YouTube zabo uburyo bakurikiranwa, nindangiza mpite nkubwira Instagram zabo nabo uko bakurikirana, nindangiza mpite nkubwira naho wavukiye kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza byose, ubyumva neza cyane kandi ubwenge wabukuye kuri Celebobo TV. Ikindi nakubwira kandi, niba utarakora subscribe, ubanza ukore subscribe hano kuri Celebobo TV, ukore share, ukore comment kandi wibuka gukora na like. Alright. Yes, nagira ngo ubwire uko rero uyu muhanzi Rick Ross ubundi kuri Instagram ye akurikiranwa na miliyoni 19 n'ibice 9. Noneho uyu rero bita 69 we agakurikiranwa na miliyoni 25 n'ibice 5. Birumvikana kubera ko uyu nguyu aba akiri umusore, aba akiri mutoya, aba afite amaraso ashyushye kandi n'urubyiruko rumukurikirana cyane kurenza ba Rick Ross, kuko ba Rick Ross kumva mu myaka abo bari kugenda bakura cyane bajya hejuru. Noneho ndibaza ni ubu ngubu rero ugiye kwibaza uti se kuri za YouTube ho bakurikiranwa bate, kubera yuko n'ubundi inshuro nyinshi bakunze gukoresha ibitaramo bagahostinga ibitaramo bigiye bitandukanye muri leta zimwe na zimwe zigiye zitandukanye. Gusa nari navuganye nabo mu minsi zabambwira yuko nimbafasha abantu nkagira icyo mbikoraho bagomba kuzaza i Kigali bakaza hano muri arena abantu bagakubita abantu cyangwa se twabona byana akazi tubajyana muri stade bakadupitiraho umuziki umeze neza tukavuga tuti abantu aba bahanzi bisaba turyohereje. Ariko icyo gihe bizaterwa n'uburyo nabonye mwakoze subscribe, n'uburyo mwashyizemo comment, uburyo mwakoze like, nimbona muri mu bantu bankurikiye cyane bizatuma nanjye nishima nizirwa. Mitevugani noneho rero mitemura kuri wa mupapa nimera cyane, mitemura kuri papa Valentin mubyeyi n'umusaza. Ndashaka yuko noneho aba bantu tubashyiramo ibishoro, tubazane baze baturirimbe. Abo bahanzi nibo nzabazana ni Rick Ross bazanire niwe bita 69 ewana, kuko ndabizi murabakunda cyane. Rero nimbona comment zanyu mubona zihagije ari nyinshi bizatuma nanjye basa, ariko nimbona nta kintu mwakoze ko nanjye nzabakuzo nzabaraburiza. So nagira ngo mubwire rero yuko Rick Ross kuri YouTube akurikiranwa na miliyoni 3.75. Noneho tugeze tujya kuri uyu 69 we agakurikiranwa na miliyoni 22.5. Ewa numva ko umwana araryoshye, uyu mwana arakize. Naje none nkomeze ngenda nkubwira n'ibintu utaruzi kuri aba baraperi. Yes, ikindi ugomba kumenya rero ni uko Rick Ross yavukiye aho bita Mississippi, aha ni muri USA. Noneho uyu nguyu rero 69 we avukira aho bita New York cyangwa se New York USA, nawe urumva ko bose bavuka, bose baturuka muri Amerika. Ikindi nakubwiye nuko nakubwiye yuko Rick Ross kuri afite imyaka 48 mubwira yuko uyu muhanzi 69 we afite imyaka 28, mubwira yuko Rick Ross afite metero 1.8, mubwira yuko uyu muhanzi wundi nawe bita 69 we afite metero 1.7. Ewa ndiki nakubwiye ko bose ari aba profession mu bintu byo kuba ari abaraperi. Gusa ikindi nakubwiye nkubwira yuko Rick Ross we azwiho nk'umuntu ushobora kuba azi ibintu bya record. Ewa na ijwi rye muri record riba rimeze neza, ariko nawe akaba n'umuntu w'umupro mu bintu byo kuba afata record recordinga nka bya bindi by'amora. Tujya nkubwira yuko Rick Ross kuri Instagram ye akurikiranwa na miliyoni 19.9, mubwira yuko uyu rero 69 we akurikiranwa na miliyoni 25.5. Rujya mubwira yuko Rick Ross akurikiranwa na miliyoni 3.75 kuri YouTube. Mubwira yuko rero uyu nguyu 69 we akurikiranwa na miliyoni 22.5. Rujya mubwira ko kuri Instagram ho bose ni zero. Njya mbita mubwira yuko rero Rick Ross we yavukiye muri Mississippi
Papi muri USA mvuga yuko rero ngo Sixnine nawe yavukiye New York nawe ahani muri USA. So nizere ukuri hari byinshi ubashije kubamenyaho, n'igihe uzajya ubona ifoto yabo uzajya uvuga ati umuhanzi ndamuzi yitwa gutya, nabonye yuko anakurikiranwa bimeze gutya na gutya bitewe n'uko Sele Bobo yabisobanuye, cyangwa n'ubabyibagiwe uzongere wandikemo Sele Bobo TV iri kuri YouTube. Uzasanga na postingiho wongere ubyumve neza kugira ngo bigucenge. So niba rero wabyumvise ndagushimiye cyane. Abantu mwese mwitwa bari cross ndabasuhuje, abantu mwese mwitwa basigisi nine namwe ndabasuhuje, ewana abantu mwese mukunda abaraperi uvuge ngo ewana nanjye ndabemera cyane. Niba rero mukunda abaraperi nizere yuko ewana mukomeza kuryoherwa bitewe n'uko nyemba nyuriyemo duke, nkababwira ingano yabo uburyo bangana aho bavukiye, ewana imyaka yabo babwira uburyo bakurikiranwa kuri za Instagram, kuri za YouTube, kuri za gram zabo, ewana ahangaha muba mwabashije kubyumva cyane. Nimba mugenda nijyanye amakuru kugira ngo ugende mbabwira no ku bindi byamamare, icyo gihe rero kugira ngo ubashe kuba wagenda wunguka byinshi ari byinshi umenya umunsi ku wundi ubona amakuru mashya, ni uko ubanza ugakora subscribe, ugakora share, ugakora na comment hano kuri Sele Bobo kugira ngo ubashe kubisobanukirwa neza. Icyo gihe rero n'uwakoze subscribe icyo gihe uzabasha kubisobanukirwa neza, ewana wumve yuko nawe bikugeze ku mutima, wumve yuko nawe uryohewe. So niba utarakora subscribe rero ongera ukore, ukore share, ukore na comment hano kuri Sele Bobo TV. Ushaka kugira igitekerezo watugezeho nimero nyange ni 0781561884, icyo gihe tuzajya tuvugana nawe tubwire ibyo wifuza n'ibyo ushaka ko twahindura, icyo gihe tuzita tukumva cyane. So murakoze cyane rero, Imana ibahe umugisha uyu munsi. Yeah.